burya si uko Imana ipfa natwe uko dukora ibyaha, kuko irabizi ko ibyaha tugira gute tubikora, ahubwo icipfa natwe ni uko tubikora ariko ntitugire gute ntitwihane. Ariko simbabwiye ngo mubikore muzihane. Amagara mazima akwiriye kurindwa nk'uko n'ingeso zacu zigomba kugira gute kurindwa hepfo, kuko uko tuzarushaho kugira amagara mazima ariko tuzarushaho kugira umwete mu gushyira umurimo w'Imana imbere no guhesha abantu umugisha. Uko tugenda twunguka amagara mazima egare kugenda twungura iby'Imana mu bantu ndetse na hehe no muri twe, kandi ngo tuzajya turushaho guhesha abandi iki umugisha. Ubwo byumvikane neza, kubaka amagara yacu akaba mazima bihindura n'imico mibi twari tugize dute twari dufite. Iyo abantu baba barumviye amategeko 10 bakayahorana mu mibereho yabo n'ingeso zayo mategeko, umuvumo n'indwara wuzuye isi ntubuhari. Akamaro k'ikigori, ngo akamaro k'iki? Akamaro kanini kari ku mpungure zacyo zikuze cyangwa zumye. Igikoma cy'ibigori ni cyiza ku mpinja utaratangira kurya, kuko birinda umwana kugomera mu mara akituma neza. Ibigori ntago bigarukiye ku mpeke gusa, ahubwo tugiye kureba n'akamaro k'imisatsi y'iki y'ibigori. Hano baravuze ngo nayo ifite akamaro kenshi. Ufashe imisatsi myinshi y'ibigori ukabiteka muri litiro 2 z'amazi mu minota 15, ukajya unywa ibirahure 2, kimwe mu gitondo ikindi ku manywa, ukabikora iminsi 5 ubudasiba. Ariko icyitonderwa, birabujijwe kuyanywa nimugoroba. Ayo mazi bivura iki? Ayo mazi ashobora kuvura izi ndwara zikurikira. Niba tuboneye mu mitima tuzagera mu ijuru. Banze dusenge. Turagushimye cyane mubyeyi mwiza, tugushimiye uburinzi n'ubugira neza n'imbabazi udahwema kutugirira. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Baracumuye uko turutanye imyaka, utubabarira ibicumuro aho umuntu yagiye anyura hatandukanye no mu byo yavuze no mu byo yagambiriye, kugira ngo imbabazi zawe nizigera kuri buri wese uraha. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugiye kwiga ijambo ryawe kandi turabaswa muri ryo ntidusobanukiwe naryo. Turaritse imbaraga y'umwuka wera kugira ngo ikorane natwe ndetse n'abagiye kumva, kugira ngo buri wese ibyatuma ahinduka mu bwenge ndetse n'impagarike muri rusange igahinduka. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mu gihe tugiye kumara gito uzikibanemo natwe, kandi uheze umwanzi Satani aho yanyurira hose, kugira ngo ijambo ryawe nirigire umwuzuro mu bwenge no mu mitima. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Nawe komeza kubana natwe muri byose, tubisabiye mu izina rya Yesu, amen. Naho tugiye kwigana ijambo rigufi rifite umutwe utubwira ngo marayika wundi wowe agusaba iki? Tugiye kwigana ngo iki? Marayika wundi ni iki? Mwase nizi nibyo. None ngo tugiye kwigana ngo marayika wundi wowe agusaba iki? Kuko ntari buze kuza kujya mu babanje, abamarayika babanje. Tugiye kwigana icyo marayika wundi agusaba, ariko ni marayika wundi uboneka mu byahishuwe 18. Umwigisha uvuyeho yadusobanuriye ibya marayika wa kangahe? Marayika wa kangahe? Marayika wa 3. Kandi ibi bintu bikwiye gusobanuka neza mu bwenge bwacu, tukamenya ngo marayika wa 3 ni iki, yakoze iki, yahereye ryarageza ryari, kugira ngo marayika wundi agira ate aboneke. Ibyo bintu se si byo kwigwa. Kandi mumenye neza ko ubutumwa bwa marayika wundi
nk'uko n'ubwa marayika wa gatatu n'ubwo abandi babanje bwari bumeze, byose birasaba imibare. Ngo birasaba iki? Imibare. Birasaba imibare. Ubwo rero utashobora kubara iyo mibare neza ngo amenye uko ibarwa, byanze bikunze no gusobanukirwa marayika wundi byagira gute? Byamugora cyangwa se byamurushya. Cyangwa akazigisha ibinyoma. Murakoze cyane. Akazigisha ibyo atatumwe. Kuko bose bari abamarayika kandi bashinzwe kubwiriza abantu bameze nkatwe, si byo se? Marayika wa gatatu dukunda kwivugira ngo ni abadivantiste kandi natwe turi abaki? Ubwo rero tugomba kumenya ngo niba bari abadivantiste basabwaga iki, bakoze iki, icyo batakoze ni iki, icyatumye bavaho hakaba hariho marayika wundi ni iki. Ubwo umukristo wese agomba kugira gute? Kubimenya. Kuko mbibajijwe si we waba ubibajijwe, kandi ibyo nabazwa si nk'ibyo nawe wagira gute? Cyangwa se wenda bikaba binasa. Rero ubwo kumenya iyo mibare yose ni byiza, kandi bigomba kuba bisobanutse mu bwenge bwa buri muntu. Marayika wundi rero, ubwo iyo umuntu avuze ngo marayika wundi, nushaka ujye uvuga ngo nige, si byo se? Nige cyangwa ni wowe. Ubwo twicaye ahangaha nka marayika wa kangahe? Wundi. Ariko wabonetse habayeho marayika wa gatatu, haboneka na marayika wa mbere, haboneka na marayika wa kangahe? Wa kabiri. Ubwo uwa mbere yavuze ibye, uwa kabiri avuga ibye, n'uwa gatatu avuga ibye, noneho na marayika wundi utagira umubare. Bavuze uwa kane, bavuze marayika wundi nawe agira gute? Avuga ibye. Cyangwa se tugiye kuvuga ibyacu nka marayika wundi, si byo se? Rero icyo tugiye kwigana nka marayika wundi ni iryo jambo nyine rifite umutwe uvuze ngo marayika wundi agize ate? Adusaba iki? Ni icyo adusaba. Mu Byahishuwe 18, reka tubanze turebe uko handitse. Ubwo muri iri jambo tugiye kwiganamo utugingo tubiri, turiganamo iby'isabato ndetse no kwirinda. Ngo ni utugingo tungahe? Tubiri. Ni ihame ry'isabato ndetse n'ihame ryo kugira gute? Ryo kwirinda. Ubwo bimwe mu byo marayika dusaba wundi, harimo ihame ry'isabato n'ihame ryo kugira gute? Ryo kwirinda. Ubwo tugiye guhera ku ihame ry'isabato. Ngo ni ihame ry'iki? Ry'isabato. Haranditse ngo kugira ngo tubanze tumenye icyo marayika wundi adusaba. Hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru, afite ubutware bukomeye, isi imurikirwa n'ubwiza bwe. Ubwo nitwe nushaka uvuge ngo mbese muri iyi mvugo nkoresheje uvuge ko ari wowe. Ariko icyo nshakamo cyane muri uyu murongo ni uko isi igomba kumurikirwa n'iki? Ubwo ni wowe ugomba kumurikira iki? Isi. Ubwo ni iki uyu murongo uvuze? Amanuka ava mu ijuru, isi yose imurikirwa n'iki? N'ubwiza bwe. Ntabwo turi amatara ngo tumurike nk'uko amurika nijoro abantu hakabona, ahubwo twebwe icyo marayika wundi avuze tugomba gukora kandi tukamera nk'abamuritse nk'uko amatara amurika, noneho isi ikamurikirwa n'ubwiza bwe. Ubwo n'ubwiza bwacu bugomba kumurikira iki? Isi. Si uko se bimeze? Nuba mwiza uzamurika, ubwo nuba mubi uzateza iki? Uzateza umwijima. Kandi kuko bigaragara neza ko ari twe tugomba kubikora, ubwo ikimurika kimurikiraho kiri. Mu materaniro wamurika n'iwawe, ukamurika n'aho ugenda, ukamurika n'aho ukorera, ukagira ute? Ukamurika. Ubwo se muri kumva marayika wundi adatataniye ahantu hatandukanye? Kuko n'ubundi tuba hatandukanye. Ni nayo mpamvu ubwo uko kumurika kuzabera hatandukanye, ubwo izo ngeso zikabera hatandukanye, iyo mico ikabera hatandukanye, amategeko akererezwa hatandukanye, kuko twese twamaze gutandukanira ahantu hagize hate? Kandi twamaze kubona neza ko na marayika ari iki? Ari intumwa. Ubwo byumvikane neza, mubaye marayika utumwe kumurika, kandi isi yose ikagira gute? Ikamurikirwa. Siko dusomye. Twinjira rero kuri aka kagingo kitwa ihame ry'isabato. Tutari buze kuza kuvugaho byinshi, ariko nibyo turi buvugeho biraba bihagije kugira ngo buri wese abyumve. Turajya muri Yesaya ni igice cyaho
ni Yesaya 58 tugiye gusoma umurongo waho wa 13. Nuhindukira ntukandagire isabato ukanga gukora ibyo wishakiye ku munsi wanjye wera, ahubwo ukita isabato umunsi w'umunezero wera w'Uwiteka, ukawita uw'icyubahiro, ukawubaha, ntubikigenge, ntiwishakire ibyo kwinezeza, ntiwivugire ibyo ushaka ku bwawe, nuko uzishimira Uwiteka, nanjye nzaguha kurambagira mu mpinga y'igihugu, kandi nzagutungisha gakondo ya sogokuruza Yakobo. Akanwa k'Uwiteka niko kagize gute? N'umuhanuzi. Aya magambo n'Imana ubwayo yagize ite? Yayivugiye. Ariko havuzwemo ibintu byinshi, ariko binyuranye nuko twebwe tumeze. Ngo binyuranye nuko twebwe tugize gute? Ku munsi w'isabato nta muntu wemerewe kuvuga ibyo agize ate. Ariko abana muri kumva ngo ku isabato nta muntu wemerewe kuvuga ibyo agize gute? Nta n'uwemerewe gukora. Siko dusomye se? Bavuzemo n'izindi ngingo nyinshi. Noneho uzashobora kwitondera iri tegeko agakora nk'uko Imana yabivuze. Baravuze ngo uwo nguwo uzakora ibyo, baravuze ngo azatambagira mu mpinga z'igihugu, kandi azatungishwa gakondo ya sogokuruza nde? Yakobo. Ako ni akanwa k'Uwiteka kagize gute? Kabivuze. Muri iki gitabo cy'uburezi paje yaho ya, kugira ngo tuze kuza kugera ku cyo dushaka, ni paje yaho ya 281. Mwumve uko babyanditse, ariko jyewe ndasoma kuri 282. Naho bavuze ngo kubera ko isabato ari urwibutso rw'ubushobozi bwo kurema, niwo munsi usumba iyindi dushobora kumenyeramo Imana binyuriye mu murimo wayo. Isabato ni umunsi uruta iki? Impamvu uruta iyindi ni ukubera iki? Ari urwibutso rw'irema. Kubera ko ari urwibutso rw'iki? Rw'irema. Hepfo baravuze ngo hahirwa umuryango ujya uhora basengera. Hahirwa umuryango ujya aho basengera ku isabato unyuze mu mirima. Hahirwa umuryango ujya aho basengera unyuze mu mirima, ku nkengero y'ikiyaga cyangwa mu dushyamba, nk'uko Yesu n'intumwa ze bahanyuraga bagiye mu masinagogi. Ngo uwo muryango ugize ute? Aha hantu tuvuze se hari utahanyuze? Utanyuze ku nkengero z'ikiyaga, yanyuze ku nkengero z'iki? Z'umurima n'uduki? N'udushyamba. None se sibyo? Ariko ngo uwo muryango ni umuki? Ni umunyahirwe. Hepfo gato barakomeje baravuga ngo hahirwa ababyeyi bashobora gusobanurira abana babo ibyanditswe bifashishije igitabo cy'ibyaremwe. Bashobora kujya mu gicucu cy'ibiti bitoshye, bahumeka umwuka mwiza, bakiga ijambo ry'Imana, kandi bakaririmbira Data wo mu ijuru indirimbo zishimwe. Ngo hahirwa ababyeyi bagira gute?
basobanurira abana babo igitabo cy'ibyaremwe. Basobanurira abana babo igitabo cy'iki, cyangwa bakabajyana mu dushyamba munsi y'iki, ibiti bitoshye. munsi y'ibiti bitoshye. Ubwo ni ababyeyi bajyanye abana mu ishyamba bakabasobanurira iby'isabato, ariko bari munsi y'ibiti bigize gute, bitoshye, bahumeka umwuka mwiza, bakiga ijambo ry'Imana, kandi bakaririmbira Data wo mu ijuru indirimbo z'iki, z'ishimwe. Hepfo barakomeje baravuga ngo uwo musabano watuma ababyeyi biyegereza imitima y'abana babo. Ngo uwo musaruro watuma ababyeyi biyegereza imitima y'iki, y'abana babo, kandi bakabomatanya n'Imana bakoresheje umurunga udashobora gucika. Uwo musaruro ukomatanya ababyeyi n'abana babo bakoresheje umurunga udashobora kugira gute, gucika. Erega aha hantu muhiteho cyane, kuko uyu murunga ufatanya umubyeyi n'umwana iyo utabayeho abukundi. Uyu murunga iyo utabayeho umwana biki, kandi iyo umwana abaye ukundi n'umubyeyi nawe abukundi. Kuko ikibi cyose gishobora kwangiza iki, icyiza. Umubyeyi ashobora kuba mwiza ariko yabyara umwana ntakore bidusomye, wa mubyeyi wari mwiza akangizwa n'umwana wabaye mubi. Sibyo se? Hepfo gato, hepfo baravuze ngo amahirwe azanwa n'isabato ni ay'agaciro katagereranywa mu gutoza ubwenge. Amahirwe azanwa n'isabato ni ay'agaciro katagereranywa mu gutoza iki, mu gutoza ubwenge. Ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato nibyigwe byitondewe, atari ukureba ku isomo wiruka ku isabato mu gitondo. Mwumvishe agaka twagezemo? Twize ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato? Yego. Twabyize? Yego. Ngize ngo wenda muraza kuza guhakana kuko bitameze nk'ibyo twajyaga twigira. Ubwo none ngo turiga ngo ibyigisho by'ishuri byahehe byo ku isabato, ariko twebwe buri gitondo cyo ku isabato tugomba kwiga ibyigisho by'ishuri byahehe, sibyo? Kandi n'ubu ngubu twagize gute, twabyize. Ariko hano baravuze ngo mwumve neza, amahirwe azanwa n'isabato n'ay'agaciro katagereranywa mu gutoza ubwenge. Hepfo, ibyigisho by'ishuri byo ku isabato nibyigwe byitondewe, atari ukureba isomo wiruka ku isabato mu gitondo, ahubwo na nyuma ya saa sita wige iby'isabato, wige iby'isabato ikurikiyeho. Wige iby'isabato igize gute? Mu gitondo nta kubyiga abantu babyirukankamo, ahubwo na nyuma ya saa sita abantu bakwiriye kwiga ibyigisho by'isabato izagira ite, izakurikiraho. Tujya twubaha isabato, ariko ugasanga isabato dushaka kuyubaha nk'uko icyumweru kigize gite, cyubahwa. Mujya mubona ukuntu icyumweru bacyubaha? Mujya mubibona? Umuntu ashobora kuzinduka akigira mu misa ya mbere n'ibitangira saa 12 ikageza saa ingahe simbizi, yamara kuyivamo agahita yifatira isuka akigira hehe? Yagiye mu misa se? Ntiyasenze? Hari ikindi kintu wamubaza? Ariko ubwo igihe cyo gusenga kwe cyagize gute? Ariko twe twabonye ko umunsi w'isabato ari umunsi uruta iyindi, ariko hari impamvu uyu munsi w'isabato uruta iki, iyindi. Ni iyihe? Nabyibagiwe. Kandi nibyo twahereye. Nuko ari ikimenyetso cy'Imana kitwibutsa urwibutso rw'iki, rw'irema. Niyo mpamvu ubu munsi uruta iki, iyindi. Indi minsi twasenga twageza saa 4 twashaka tukagira gute, tugataha. Twakwiha gahunda saa 1 tukagira gute, tugataha. Yewe nabo bandi basenga wagira ngo baba babizi kuko ntibarenza saa ingahe, saa 6. Nyuma ya saa 6 baba bigiriye hehe, mu mirimo. Ariko isabato itandukanye n'indi minsi yose. Baravuze rero ngo tugomba kwiga ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato, kandi tukabyiga atari ukwiruka, kandi nyuma ya saa 6. Hamwe abantu bibwira ko ubwo isabato byahanye byarangiye,
tukiga ibyigisho tuzigisha ku isabato izagira gute, izakurikiraho. Siko dusomye se? Ubwo murumva ku munsi w'isabato hari umwanya dufite wo gupfusha ubusa. Ngo navuye mu materaniro, ngo ubwo ngiye kwiyumvira radio, ngiye kumva imipira, ngiye kugira gute, kandi ndabizi neza ko bijya bikorwa, nubwo wenda bishobora gukorwa n'abafite cyane imyaka mike. Muhumure simba koma hepfo, ariko ntabwo ari ukubatinya, ahubwo twikomereze hepfo. Uko niko ibyigisho biziharatura mu ntekerezo zacu, bibe ubutunzi butazigera buzimira. Ngo ibyigisho biziharatura hehe? Noneho ngo bibe ubutunzi butazigera bugira gute? Ariko ubwo muri kumva icyo kwiga bisobanuye. Sinababwiye ko ari imibare. Niyo ushaka kwiga imibare, nubwo ntize menshi, ariko mu biga umugabane munini bavuga neza ko imibare igira ite? Ikomera. N'umwana muto ugitangira arakubwira ati turiga, ariko imibare igira gute? Irakomera. Ibi nabyo bisaba imibare kugira ngo ibi bintu biharature mu bwenge bwawe, bifatemo. Nawe wumve ko isabato ikwiriye kuruhukwa igihe Imana yabiteganyije, uwo munsi wose ukamenya ko uruta iyindi kandi atari uwawe, udakwiriye kuwukoramo ibyo ugize gute ushaka, uretse ibijyanye n'ibiki n'ibyigisho gusa. Mu gitondo ibyigisho nta kwiruka, kandi na nyuma ya saa sita abantu bakiga ibyigisho bizabafasha kugira ngo isabato ikurikiyeho nayo izabone uko igenda neza. Muri kumva atari ibintu bidusaba imibare n'ubwenge ndetse n'ubuhanga. Hepfo gato baravuze ngo igihe bumva ikibwirizwa, ababyeyi n'abana bagomba kwandika amasomo ya Bibiliya asomwa. Kosa rya mbere. Igihe twiga iki? Igihe twiga ikibwirizwa, ababyeyi n'abana bagomba kuba bagira gute? Bandika. Naho twebwe iyo ushaka ariko n'abazungu babivuze, iyo ushaka guhisha umwirabura ugira ute? urandika. Abahanga ntago bitubamo, ntago tubikunda, si ibyacu, sinzi impamvu. Ariko hano umurongo uravuze ngo ababyeyi n'abana bakwiriye kwiga, ariko bagira gute? Abana bagahera hasi bamenye neza ko kwiga bigomba kujyana no kwandika ibyo umuntu agira ate? Ari kwiga. Hepfo barakomeje baravuga ngo kugira ngo bashobore kubisubiramo hagati ubwabo bageze imuhira. Ngo kugira ngo bashobore kubisubiramo hagati ubwabo bageze hehe? Basubiramo iki? Nidutaha muraza kudusiga. Mujye mubyitegereza neza dushoje amateraniro. Umugabane munini w'abanditse udupapuro bagiye bandikaho imitwe y'ibyigisho n'amasomo n'ibyigwa, muzabyitegereza. Ubu ntibizongera ariko kuva mbivuze. Ariko icyo bivuze iyo twanditse, ntabwo tubyandikira kugira ngo tubicyure imuhira tubibike, ahubwo umurongo uravuze ngo nitugera imuhira tuzajya tubisubiramo. Bya bindi twigiye hehe? Mu materaniro. Ku buryo umuntu yagutungura kuko imuhira wabisubiyemo, ukamenya ngo kanaka umutwe w'icyigisho wavugaga gutya, ariko kuko wagize ute? Wabyanditse. Ubwo utabyanditse nta nubwo wabisubiramo nk'uko umwigisha yagize ate? Yabivuze. Muri kumva amahirwe yo kwandika? Abana baziga kwandika bitewe n'uko n'ababyeyi babo nabo bagize gute? Babikunze kandi babikora. Bazasubira mu byigisho bageze imuhira kuko babonye n'ababyeyi babo nabi ibyo banditse bari kugira gute? Bari kubisubiramo. Muri kumva amahirwe ahari? Ya ntambwe yo kugira ngo ibyigisho byiharature mu bwenge no mu mitima yacu, ubwo bizazanwa n'uko abantu banyuriye muri uwo murongo wo kwiga bandika n'abana bandika, ariko n'intambwe yo gusubira mu byo bize nayo ikagira ite? Igaterwa. Hepfo gato baravuze ngo ibyo bizarinda cyane abana kurambirwa nk'uko bikunda kubabaho igihe bumva ikibwirizwa. Abana nibo ba mbere bakunda kugira gute? Ariko iyo bandika ntibagira bate? Ntabwo barambirwa. Kandi bizakuza muri bo akamenyero ko gukurikira, kutarangara no guhuza ingingo, gukomeza gutekereza ku ngingo
yigishijwe bizakingurira umwigisha ubutunzi atigeze arota ko yageraho. Ariko muri kumva aya magambo hepfo, ukuri kw'ibyanditswe kuzagaragarira mu mibereho ye bwite, nk'uko bivugwa ngo amagambo yawe amaze kuboneka, amagambo yawe amaze kuboneka ndayarya, maze ambera umunezero n'ibyishimo byo mu mutima wanjye. Mwayumvishe aya magambo? Rero byumvikane neza ko isabato ni nziza, ifite agaciro, iruta indi minsi, ariko ye kutubera igihombo, kuko tubonye ko dushobora kuyigiramo ibingana iki byinshi. Hano muri iki gitabo ni agatabo kitwa Isabato y'Imana Rurema. Ngo ni isabato y'Imana, mwumve uko banditse kugira ngo tuze gucungurana cya gihe. Tugiye kwiganamo akagingo tugomba kwitaho cyane, nakavuze ngo kwitegura isabato. Hano baranditse baravuga ngo kuwa gatandatu ari wo munsi ubanziriza isabato, imyiteguro ibe yuzuye. Kuwa gatandatu umunsi ubanziriza iki? Imyiteguro ibe igize gute? Ubwo iba yuzuye gute? Hepfo reka twumve. Mumenye neza ko imyambaro yose imeze neza. Ubwo ni kuwa kangahe? Kuwa nyuma. Ubwo tugomba kumenya neza ko imyambaro yacu igize ite? Ubwo ku isabato byumvikane neza, sibwo umuntu areba ko imyambaro igize ite? Imeze neza. Hepfo kandi ko nta gisigaye cyo gutekwa. Ubwo ni ryari? Tukamenya neza ko nta gisigaye cyo kugira gute? Ubwo byumvikane neza ko ku isabato atari umunsi wo kugira gute? Wo guteka. Hepfo abantu babe biyuhagiye n'inkweto zasizwe umuti, birashoboka kubigeraho uramutse ubigize gahunda. Ngo ibi bintu birashoboka uramutse ubigize iki? Gahunda. Nta kintu cyo gutekwa ryari? Ku isabato. Imyenda igomba kuba yagize ite? Inkweto ibyo birashoboka kubigeraho, ariko igihe umuntu wese abigize iki? Gahunda. Hepfo isabato siyo gutunganya imyambaro yawe, guteka, kwishakira ibinezeza, cyangwa gukora undi murimo wose w'isi. Muri kumva kuruhuka isabato neza icyo bivuze? Hepfo mbere yuko izuba rirenga, umurimo wose ukuzanira inyungu z'isi ube washyizwe ku ruhande, hamwe n'ibinyamakuru byose bivuga iby'isi. Ubwo muri kumva kugera ku rwego rwo kuruhuka isabato mu buryo bwuzuye bigomba kubahwa. Muri kumva ari ibintu bikomeye, si utuntu tubana natwo twa buri munsi. Hepfo indi nshingano itagomba kwirengagizwa ku munsi wo kwitegura isabato niyo gukemura amakimbirane yaba yarabonetse, haba mu muryango cyangwa mu itorero. Indi ngingo yo kubanza gukemura mbere yuko umuntu yinjira hehe? No gukemura amakimbirane ya hehe? Yaba yarabonetse mu muryango, ndetse no gukemura amakimbirane yaba yarabonetse hehe? Mu itorero. Hepfo reka gusharira kose, uburakari bwose, uburiganya bwose birandurwe mu mitima. Gusharira, uburakari, uburiganya, ibyo bikwiye kurandurwa hehe? Mwaturirana ibyaha byanyu mwiyoroheje kandi musabane kugira ngo mukizwe. Hepfo mbere yuko izuba rirenga, abagize umuryango nibateranire hamwe
kugira ngo basome ijambo ry'Imana mbere yuko izuba rigize gute. Ariko inshuro nyinshi usanga tubikora izuba ryagize gute. Haryo ubwo mbere yuko izuba rirenga ni nijoro cyane ku manywa haba hakiri kare, ubwo izuba riba ritaragira gute, riba ritararenga. Baravuze ngo abagize umuryango nibagire gute, nibateranire hamwe nibarangiza basoma ijambo ry'iki. Ubwo ndagira ngo twumve neza uko isabato iruhuka. Ubwo twatangiye igihe cyo kuruhuka iki, isabato. Ntabwo isabato itangira rirenze, ahubwo baravuze ngo mbere yuko izuba rigize gute. Ubwo ryarenze haba ari nijoro, ubwo yabitangirwa ryari nijoro. Ariko iyo bavuze ngo mbere yuko izuba rirenga, birumvikana neza ko izuba riba rikigize rite, riba rikiriho, riba ritararenga mu buryo bwuzuye cyane. Ubwo bya bindi byose twasomye hejuru, izuba ryakabaye rigira ngo dogi ritakigaragara, byose byamaze kujya hehe, ku murongo, ndetse n'ijambo ry'Imana ryamaze kugira gute, gutangira cyangwa se kwigwa. Hepfo baririmbe kandi basenge. Aha hakenewe ubugorozi. Ngo aha hakenewe iki? Muzitonda ahantu hose dusomye inyandiko, ariko yarangiza ikavuga ngo aha hakenewe iki. Ubwo nuko buba buhari, nta buba buhari. Niyo mpamvu niyo murongo ujemo ngo aha hakenewe iki. Hakeneye ubugorozi, nawe hakeneye ubugorozi, n'undi wese nawe hakeneye ubuki. Ubwo nuko inyandiko izi neza kuko tubisomye atari ko tugira gute, tubikora. Niyo mpamvu hakenewe iki, ubugorozi. Burahakenewe kandi turibo. Ubwo nta bandi bagorozi bazaza kubidukorera, ahubwo ni twebwe tugomba kugira gute, nitwe tugomba kubyikorera. Aha hakenewe ubugorozi. Epfo baravuze ngo kuko kuri benshi hagaragaye kubyirengagiza. Kuri bangahe hagaragaye kugira gute, twatura ibyaha byacu ku Mwami Imana, kandi twaturirane natwe ubwacu. Dukore ibishoboka byose ngo umuntu wese ugize umuryango wacu ashobore kwitegura gucyaha kwitegura guha icyubahiro umunsi Imana yahaye umugisha ikaweza. Tugomba kwigisha imiryango yacu, tukigisha bagenzi bacu, tukigisha mu itorero ko abantu bakwiriye guha umunsi Imana yahaye umugisha icyubahiro kigize gute, cyawo. Uyu munsi w'isabato ukwiriye guhabwa icyubahiro Imana yagize ite, yawuhaye. Mwene data wagombaga kwihatira gutahura imiterere yera y'isabato, kandi ugakora ibigushobokera byose kugira ngo uyerereze mu muryango wawe n'ahantu hose wayitesheje agaciro. Uyu ni umuntu wishe iki, ni umuntu wishe isabato, ari nawe ayitera ari kugira gute, yari ari gucyaha. Igihe cyose itegeko ryitwa isabato ryishwe, ubwo imicyaho ibigize ite, ibikwiriye, ibije. Kandi nibi turimo nabyo ni iki, si imicyaho se? Iyo bavuze ngo umugabane munini w'abakabaye bayiruhuka bagize gute, barayishe, umurongo warangiza ukavuga ngo kuri iyi ngingo dukwiriye ubuki, ubugorozi. Ubwo se mugira ngo hari indi micyaho irenze iyo? Nta yindi micyaho irenze iyo. Ahubwo nawe nk'umugorozi kandi wishe isabato mu buryo bugaragara, birakwiriye neza ko ukwiriye guhindukira ukamenya neza ko uwo murongo udakwiriye. Hepfo kugira ngo mve muri iki gitabo, barakomeje baravuga ngo ugomba gukora ibinyuranye n'icyitegererezo watanze kirebana n'iyo ngingo, kandi ugahindura imyifatire. Buri gihe ntiwagiye wubaha umunsi w'isabato ngo weze. Buri gihe ntiwagiye wubaha umunsi w'isabato ngo ugire ute, buri gihe ntabwo twagiye twubaha umunsi w'isabato ngo tugire gute,
ngo tuweze. Niyo mpamvu kuri iyi ngingo dukwiriye ubugorozi ndetse no kubyihana, kuko twanyuranyije n'iby'Imana igize ite. By'umwihariko mu magambo yawe, ngo by'umwihariko mu magambo, umurongo wavuze ngo ntukivugire ibyo ushaka ku munsi w'iki w'isabato. Hepfo ntiwahagaze mu birindiro byawe. Igihe cyose umusirikare atahagaze mu birindiro bye, ubwo aba yavuye mu bye yagiye mu byande, mu byundi. Ubwo iyo tutari mu birindiro byacu nk'abagorozi, tuba turi mu birindiro byandera. Hepfo barakomeje baravuga ngo kandi kenshi wifatanije n'abantu batiyeguriye Imana kugira ngo muganire ku bintu bisanzwe. Ubwo ni ku munsi wa ryari? Tujya twifatanya n'abantu batiyeguriye Imana ku munsi w'isabato tukagirana ibiganiro bigize gute? Bisanzwe. Kandi bo nta hame ry'isabato bazi uko rimeze. Noneho twebwe tugafatanya nabo kuganira ku bintu bigize gute? Bisanzwe. Hepfo nk'inyungu n'ibihombo, ubucuruzi, imisaruro n'ibihunikwa, kubw'iyo mikorere wagaragaje icyitegererezo cyawe, ugomba kwigorora. Kubw'iyo mikorere wagaragaje icyitegererezo kidahwitse, ugomba kugira gute? Burya nta muntu ugorora undi, ahubwo umuntu niwe ubanza kugira gute? Uyu mugorozi yahamagariwe kugira gute? Dukwiriye kwigorora natwe ubwacu kuri iyi ngingo ijyanye n'ihame ryo kubahiriza iki? Isabato. Uyu nuwo yacyahaga, kandi yamucyahaga ku gukoresha amagambo adahwitse ku munsi w'iki, kandi akayaganira n'abantu batazi iby'ihame ry'iki. Ubwo dukwiriye natwe kugira gute? Dukwiriye kwigorora, kuko kuri iyi ngingo twanyuranyije n'iki? Twanyuranyije n'Imana. Dukwiriye kwigorora kuri iyi ngingo ijyanye no kubahiriza ihame ry'iki? Ry'isabato. Hano muri iki gitabo kubw'igihe ndahavuye, ariko reka nsomeho gato hepfo. Ni amagambo yakuwe mu gitabo. Baravuze ngo abashengurwa by'ukuri no kweza umunsi w'isabato ntacyo kurya bazateka ku isabato. Abashengurwa by'ukuri no kweza umunsi w'iki, ntabwo bazagira gute? Ntacyo kurya bazateka ryari? Ariko ubwo muri kumva byoroshye. Kandi ku isabato abantu bajya bateka, ariko inshuro nyinshi bakabikorana ubuswa kubera kutagira gute? Kutamenya. Ariko ubu bwo baravuze ngo abashengurwa by'ukuri no kweza umunsi w'isabato ntacyo kurya bashobora guteka ku munsi w'iki? W'isabato. Bazatinya kandi bahindishwe umushyitsi n'Imana yatanze amategeko yayo ku musozi Sinayi. Bazashengurwa kandi bahindishwe umushyitsi n'Imana yatanze amategeko yayo ku musozi iki? Sinayi. Ubwo harimo n'itegeko ry'iki? Maze bicishe bugufi ubwabo kandi bajye kurya ibyateguwe, bajye barya ibyateguwe ku munsi wa gatandatu. Kandi bajye barya ibyateguwe ku munsi wa kangahe? Wa gatandatu. Ubwo kandi bajya bashengurwa no kurya ibyateguwe ku munsi wa kangahe? Wa gatandatu. Kiriya gitabo twari turi gusoma ni ku ipaje yacyo ya ni ipaje ya 34, ndetse uzahere ku ipaje yaho ya 33. Ni isabato y'Imana rurema. Muri kumva ihame ry'isabato uko rikwiriye kubahwa, kandi turi kwigana ijambo rivuze ngo iki? Malayika wundi adusaba iki? Ubwo icyo adusaba ku munsi w'isabato ni iki? Wiki? Ubwo twize neza ko kuri iyi ngingo y'ihame ry'isabato malayika wundi adusaba ko tugomba gukora iki? Hakenewe ubugorozi kandi bumeze gutya kuri
bitangira tukamenya ibigomba kuba byarindanijwe no muri yo yamaze gutangira tukamenya umwifato wayo. Tugomba kuvuga ibyo twishakiye, tugomba gutekereza ibyo twishakiye. ariko mwumve neza muri rusange ingingo y'ingenzi ikenewe. Nshaka ko twigana ariya magambo, nagira ngo twite cyane kuri uriya mucyaheri nawe yakiyashe uriya muntu bise izina ntazi, kuko baranditse ngo kuri mwene data bandika inyuguti ya pa, sibyo? Ariko arangije aramucyaha kubwo amagambo anyuranye yakoresheje ku munsi wa ryari, amagambo adakwiriye gukoreshwa ku munsi wa ryari w'isabato. Impamvu rero nashatse cyane ko kariya kantu tukigaho neza, abantu bajya bagira ngo imicyaho ni uwasinze, imicyaho ni uwasambanye, imicyaho ni uwaroze, imicyaho ni uwatukanye, ariko hariya ni amagambo yakoreshejwe ku munsi w'iki w'isabato ariko adakwiriye. Icya kabiri, aganira n'abandi bantu batazi iby'ihame ry'iki ry'isabato. Arangije aramucyaha, aramubwira ngo kubw'ibyo akwiriye iki? Kwigorora. Iyo bavuze se kwigorora baba bavuze iki? Nababwiye ngo burya nta muntu ugorora undi, ahubwo umuntu niwe ubanza kugira gute cyane. Nkatwe b'abagorozi ntabwo tugororwa ubu ngubu, ahubwo ubu twebwe dusabwa kwigorora ku mafuti y'ibyo twagize gute. Mbere y'uko twebwe tukugorora, cyane ko dushobora no kugorora kunyuranye n'uko we wakwigorora, ahubwo ugomba kubanza kugira gute. Ubwo rero kwigorora ni ukwihana. Ubwo iyo tugeze kuri iri hame ry'isabato, kuko bigaragara neza ko utaravuze ibinyuranye ariko ntiyayitangiriye ku gihe, ubwo akwiriye kugira gute? Kwigorora. Utaravuze ibinyuranye ntiyayishoje kuki? Ku gihe, ubwo dukwiriye iki? Ubugorozi. Ku munsi w'isabato ntabwo nyuma ya saa sita ntabwo twakoze ibikwiriye, kuko ntitwateguye ibizigishwa ku munsi uzagira gute uzakurikiraho. ubwo aho hakwiye iki? Ubugorozi. Waratetse ku munsi w'isabato, uyu munsi ntuzongere, ubwo ukwiriye iki? Ubugorozi. Rero kwigorora kwiza ni uko icyo ugoroweho ukigororokaho, ntuzongere kugira gute kugikora. Ubwo niyo mpamvu kuri iyi ngingo y'ihame ry'isabato buri wese akwiriye kuyumva kandi akayubaha. Marayika wundi amanuka afite ubutumwa, ariko isi yose imurikirwa n'iki? Rero muri kwa kumurika k'ubwiza bwa marayika wundi harimo nuko kwigorora, kuko nicyo abandi babuze. Buriya nimukurikirana neza, bene data barekwa ntabwo ari ikindi barekewe, ahubwo nuko bakoraga ibyaha ariko ntibagire bate, bagahabwa ubutumwa bwo kwigorora ariko ntibagire gute, ntibabwakire ngo bagire bate. Kandi nta n'ikindi kintu Imana ipfa n'abantu. Burya si uko Imana ipfa natwe uko dukora ibyaha, kuko irabizi ko ibyaha tugira gute tubikora, ahubwo icipfa natwe ni uko tubikora ariko ntitugire gute, ntitwihane. Ariko simbabwiye ngo mubikore muzihane. Ubwo niko mvuze, niko mvuze. Buri muntu wese agomba kwirinda, akamenya neza ko icyaha ari umuzi w'ingorane zigize zitandukanye, ndetse n'akaga kenshi byanakurimbuza, byanarimbuza n'abawe, byanarimbuza na bagenzi bawe, byanarimbuza n'igihugu. Ubwo ni ibyaha byande, byanjye cyangwa byawe. Ariko icyo Imana yanga ku muntu nuko yakabaye abikora, kuko azi n'ubidukoresha ko ari Satani, ariko wamara kubikora nawe ubibona neza ko wabikoze ntugire ute. Ku ngingo yitwa isabato buri muntu wese akwiriye iki? Ubugorozi. Hepfo tujya ku kagingo gaheruka tugana no ku musozo, kuko tudashaka no gutinda. Gutegeka kwa kabiri ni igice cyaho cya 6 cya 7, turasoma ku murongo wa 12, ariko muze kuza kudufasha kuri cya gihe. Baranditse baravuga ngo niwumvira ayo mategeko ukayitondera ugakora ibyo agutegeka, bizatuma Uwiteka Imana yawe ikomeza kugusohoreza isezerano no kukugirira ibambe yarahiye ba sogokuruza banyu ko izakugirira. Izakurinda, iguha umugisha, ikugwize, kandi imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe, imyaka y'impeke yawe na vino yawe n'amavuta ya elayo yawe, no kororoka kw'inka zawe
nuko imikumbi yawe izabihera umugisha mu gihugu yahaye ba sogokuruza banyu ko izabaha. 14 uzagira umugisha uruta uw'ayandi mahanga yose. Ntihazaba ingumba y'umugabo cyangwa iy'iki, iy'umugore muri mwe cyangwa mu matungo yanyu. Ubwo ni igihe amategeko y'Imana yagize gute? Yubahirijwe tutanyuranyije. Mwumvisha imigisha tuzahabwa uko ingana? Hano baravuze ngo nta mugabo cyangwa umugore uzagira gute? Uzagumbaha, uzaba ingumba. Ubwo zabayeho kuko amategeko y'Imana yagize ate? Yishwe. Imyaka yawe y'impeke iyo mu butaka yerera hasi ndetse n'iyerera hejuru byose bizagira gute? Bizarumbuka bibe byinshi. Hepfo Uwiteka azagukuraho indwara zose. Ngo Uwiteka azagukuraho indwara zingana iki? Zose. Ubwo zituriho zingana iki? Nyinshi. Ariko kuko amategeko yishwe ubwo n'indwara zagize gute? Zabaye nyinshi. Ubwo tubyumve neza ko natwe turi mu bantu bakurura iki? Indwara. Iyo twisha amategeko n'indwara zirazigize gute? Ziramera, zirarumbuka. Kandi iyo zije n'ubundi nitwebwe zigira gute? Nitwe zigira gute? Turazifumbira zarangiza zikagira gute? Zikatwica. Ariko tuzifumbiza kwica amategeko y'iki? Y'Imana. Hepfo n'indwara. Uwiteka azagukuraho indwara zose, ntazaguteza n'imwe muri za ndwara mbi z'abanyegiputuzi, ahubwo azaziteza abakwanga bose. Imana ntizaduteza indwara mbi z'abanyegiputa ngo ahubwo azaziteza abagize gute? None baba bayanga n'abatayanga indwara bagize gute? Kubera iki? Kubera kwica amategeko y'iki? Uzarimbura amahanga yose Uwiteka Imana yawe uzarimbura amahanga yose Uwiteka Imana izagira gute? Izakugabiza. Ntuzababarire kandi ntuzakorere imana zabo kuko icyo cyakubera umutego. Igihe cyose amategeko y'Imana yagize gute? Yubashywe, indwara zivaho, Imana iraziturinda. Kandi ntabwo bigarukira aho ngaho gusa, ahubwo biba n'ihererekanya murage kubo twagize gute? Twabyaye. Noneho ubwo tugira umugisha mu bitandukanye, mu bihingwa ndetse no mu matungo. Ubwo tukagira umugisha mu kubyara, kandi nta n'ingumba zishobora kuboneka hehe? Muri twe. Ngaho muri Zaburi, kugira ngo tuze kuza kwihuta, muri Zaburi naho banditse ngo, Zaburi y'107 turasoma ku murongo waho wa 16. Murongo wa 17 naho banditse ngo ibirimarima bibabarizwa ibicumuro byabyo no gukiranirwa kwabyo. Ibyo ni ibiki? Ibirimarima. Ubwo ni byane. Hari mirongo tujya dusoma nayo kansetse. Ubwira umuntu ngo ni ikirimarima yakurega. Sibyo? Nkoze ikintu yewe hari nk'ikintu nkoze. Reka wenda mbaye nk'urugero. Ubu mugiye kubona mukabona nkoze mu biryo ariko ndakarabye kandi intoki ziriho iki? Ziriho imyanda. Mukavuga mutariko wakirimarima we kubera iki ukoze mu biryo utagize ute? Udakarabye. Ubwo waba bivuze yaba mbeshye? Oya. Yaba ntutse? Oya. Ese kuki tutabyakira gutya? Ya namwe mwumve. Kuki tutabyakira gutya? Ariko hano baravuze ngo ibirimarima bibarizwa ibicumuro byabo bigiye biva bikagira gute? Bose n'ibyande byabwirwaga. Hepfo reka dusome twumve. Iyo biva bikagera
imitima yabyo ihurwa ibyo kugira gute, ibyo kurya iyo biva bikajya, bakegera amarembo y'urupfu, maze bagatakira Uwiteka bari mu makuba, bari mu byago, akabakiza imibabaro yabo, akaboherereza ijambo rye, akabakiza indwara, akabakiza kwinjira mu mva zabo. Ubwo ni bande? Akabakiza kwinjira muki? Mu mva zabo. Abo bashimira Uwiteka kugira neza kwe n'imirimo itangaza yakoreye abantu. N'abazungu bari kuvugwa. Nese indwara zizanwa n'iki? Si twabisomye se? Indwara zizanwa no kwica iki? Kugumba habyazanwe no kwica iki? Ibyo bikorwa na bande? Bande bikorwa natwe. Ngaho umuntu utararwara. Ubwo ntarabarebwa n'iki? N'uyu murongo. Uyu murongo urabumureba? Igihe cyose twisha amategeko y'Imana tugira gute? Turarwara kandi tuba turi gusatira amarembo y'iki? Y'urupfu. Ariko twarangiza tugatakira Uwiteka kohereza iki? Ijambo rye. Niyo mpamvu turi kubyiga kugira ngo tubisobanukirwe, tumenye neza ko igihe twisha amategeko y'Imana n'indwara zizagira gute? Zizaza. Kandi iyi ndwara yaje buri wese usanga ari kuvuga ngo nkurikije uko nasanze ameze, n'ubu mwakumva ngo yagize ate? Ubwo abari kwegera amarembo y'iki? Y'ikuzimu. Iyo wapfuye se hari ikindi kintu bagukorera kindi? Ubwo si ukukwegereza amarembo ya hehe? Y'ikuzimu. Barangiza bakagushyiramo. Ariko ugasanga umugabane munini 90% y'indwara ikwishe nayo warabigize mwiki? Ariko ngo yohereza ijambo rye kugira ngo dukire iki? Indwara. Ubwo Imana iradukunda cyane ngo dushimire Uwiteka kugira neza kwe. Imana ni nziza ibihe byose kandi Imana iradukunda pe. Dukurikije uburima arimo tugira, reka nivugire iki? Sibyo? Twakabaye twaregereye twese amarembo y'iki? Y'ikuzimu. Ariko Imana iradukunda ni inyembabazi kuko yaturinze kwegera amarembo ya hehe? Y'ikuzimu. Ntabwo rero ari ubuhanga twagize, nta nubwo ari ubwenge twarushije abandi, ahubwo ni ukugira neza kw'iki? Kubw'ibyo kuba twe dufite aya mahirwe yo kumenya aho twakirira aka kaga, birakwiriye ngo tubimenyeshe n'abandi, kuko marayika wundi aravuze ngo isi yose imurikirwa n'iki? N'ubwiza bwe. Ncungira igihe ntaza kuza kurenza. Paje 145. Inama zigirirwa itorero. Umuzingo wa kabiri. Baranditse baravuga ngo amagara mazima ni umugisha utagira ukungana. Amagara mazima ni umugisha utagira ukugize ute? Hano harimo batangiye gusinzira. Ntabwo wasinzira mu materaniro bitewe n'amagara mazima. Hari cyangiritse muri wowe. Mwari mubizi? Ntabwo yari amasaha yo gusinzira. Sibyo se? Ubu wasanga usinzira aha kandi mu masaha nijoro utagira ute? Muri kumva atari ikibazo? Wararwaye kandi ntabwo haburamo na 20% cyangwa 10% y'uruhare rwawe kugira ngo ugire ute? Kugira ngo urware. Kubivuga giye kuko ntabwo nsinziriye. Ndasinziriye. Genda kanuye. Ariko kuko genda bitegereza mwese, ariko nkabona mwe abagize gute? Ariko mwihangane ngo yohereze ijambo rye kugira ngo idukize iki? Kugira ngo idukize indwara. Ariko nta kintu cyiza nko kugira iki? Amagara mazima. Ufite mazima arapanga kandi yapanga bikagira gute? Bigapangika, bigakunda. Ariko zigupanguka washobora gupangukananirwa gushyira hehe? Kubera intege nke z'iki? Amagara mazima ni umugisha. Jye nabona uko mbivuga ngo ni umugisha utagira uko ungana. Iyo bavuze ibintu bitagira uko bingana ni nk'amazi. Amazi agira uko angana? Nuko hepfo kandi ni icyigisho cya 38. Baravuze ngo kandi agira icyo apfana cyane n'umutima uhana no kwizera Imana kuruta uko abenshi babizi. Amagara mazima agira icyo apfana n'umutima uhana ndetse no kwizera iki? Burya kumva ngo umuntu ni umukristo ariko akaba atazi ihame ry'amagara mazima, burya ntacyo aba afite.
no kwizera Imana ntabwo byapfa kugira gute, ntabwo byapfa kumukundira. Ntabwo nshaka gusubira mu bya padiri, ariko yavuze akantu k'ubwenge. Yaravuze ngo roho nziza igitura mu mubiri ugize gute. Ubwo byumvikane ko umwuka wera abaye ahari, kuko tuzi ko nta cyawuhindura umwuka mubi, akaba ari uwera, ariko amagara ari mabi, ubwo ikibazo cyamaze kugira gute, cyamaze kuvuka. Kandi namwe murabizi, wubatse utashije, wubatse utubatse fondasiyo, ubwo iyo nzu yakuzura. Rero byumvikane neza kugira ngo iby'umwuka bibone aho bitura, nuko n'amagara nayo aba yabaye mazima. Rero nababwiye tugitangira ngo iby'Imana nabyo tugomba kumenya ko bigomba gukorwa mwiki imibare, nuko ubibara ukamenya ngo nubitangirira hadatangirirwa ntabyo uzagira gute, ntabyo uzageraho. Hepfo gato baravuze ngo amagara mazima afite icyo akorera ubwenge bw'umuntu mu murimo. Amagara mazima afite icyo akorera ubwenge bw'umuntu muke, kandi akwiriye kurindanwa icyubahiro cyane nk'ingeso. Akwiriye kurindanwa cyane icyubahiro cyane nk'iki. Ari uwakwemera se kujya mu ngeso mbi abishaka, ku buryo wasanga banywa inzoga hari uvuye hano warangiza ukavuga ngo nanjye ni mumpengire nte. Mwumva byapfa kuza? Niyo watangira kuyinywa wakwihisha. Cyo nzi cyo ntago wahitira mu kabari uvuye ahangaha ngo uvuge udasanzwe uyinywa, ngo uvuge ngo ni mumpe nanjye ngire nte. Amagara mazima akwiriye kurindwa nk'uko n'ingeso zacu zigomba kugira gute, kurindwa. Hepfo, kuko uko tuzarushaho kugira amagara mazima, ariko tuzarushaho kugira umwete mu gushyira umurimo w'Imana imbere no guhesha abantu umugisha. Uko tugenda twunguka amagara mazima, egare kugenda twungura iby'Imana mu bantu ndetse na hehe no muri twe, kandi ngo tuzajya turushaho guhesha abandi iki, umugisha. Ubwo byumvikane neza, kubaka amagara yacu akaba mazima bihindura n'imico mibi twari tugize dute, twari dufite. Ntabwo mujya mwumva abantu babivuga ngo mugiriyeho umugisha. Ubwo se apfa kubivuga gutyo gusa, hari icyo umuhaye atakekaga ko wagira ute. Ubwo kandi warangiza ukaba wavuga uti ndatanga hari ukundi kuntu mbikoze. Hari igihe hari uko wabyigiye ahangaha kakaba karaguye hehe, nawe ukumva neza ko kugira umugisha bizanwa nuko wagize icyo ugira ute, icyo utanga. None se turabivukana? Ntimuzi yuko natwe tuvuka dukunda kugundira ibyacu? Rero mwumve neza ko ijambo ry'Imana niryo ridutera gukunda ndetse no gutanga. Hepfo baravuze ngo ujya kuva muri iki gitabo, amagara mazima ni isanga n'ingoyi ku butumwa bwa marayika wa gatatu, nk'uko ukuboko n'umubiri bimeze. Amagara mazima ni isanga n'ingoyi ku butumwa bwa marayika wa kangahe? Niyo watwara ingingo zose za marayika wa gatatu ariko udashyizeho ingingo yitwa amagara mazima, ubwo ni nk'uko umuntu yagenda afite ibindi bice byose ariko abuze iki, abuze ukuboko. Uwo bamwita iki? Ko abana n'iki? Kuko adafite iki. Hepfo barakomeje baravuga ngo umuntu ni umuntu yitaye ku mategeko 10 byanikize, ariko Uwiteka ntiyahereye ko aza guhana abacumura amategeko atabanje kuboherereza ubutumwa bw'imbuzi. Abantu bisha amategeko y'Imana, Imana ntiyahise yita ku kugira gute, kuguhana, ariko itabanje kohereza ubutumwa bw'iki, bw'imbuzi. Marayika wa gatatu yamamaza ubwo butumwa. Iyo abantu baba barumviye amategeko 10 bakayahorana mu mibereho yabo n'ingeso zayo mategeko, umuvumo n'indwara wuzuye isi ntubuhari. Abantu iyo bahorana amategeko y'Imana mu mitima yabo, umuvumo w'indwara n'ingeso mbi ntibiba bigize gute, no kwica amategeko y'Imana ntibiba bikigize gute, ntibiba bigihari. Hepfo abagabo n'abagore ntibakwica amategeko ya kamere bayicishije kwishimira irari ribi no kwifuza kubi ngo babure kwica amategeko y'Imana. Ngo n'abagabo n'abaki, n'abagore.
irari ribi n'ingeso zabo mbi no kwifuza kubi, noneho ngo babe bacyubaha amategeko y'iki y'Imana. Ubwo turi kugana ku musozo, aho tugiye gusoma muri iki gitabo. Tugiye kureba ku ipaje yaho. Tugiye gusoma ku ipaje yaho ya 87. Igitabo kikango iki? Nirengera ubuzima umugabane wa 2. Naho bavuze ngo Ikigisho cya kangahe? ni ikigisho cya 39. Naho bavuze ngo icyaha kirabuje ibitekerezo byacu. Ngo icyaha cyagize gute? Kirabuje ibitekerezo byacu, gituma guhitamo kwacu gucura umwijima. Gituma guhitamo kwacu gucura iki? Iyo umucyo w'icyubahiro cy'Imana urabagiranira mu maso ha Yesu Kristo, ugeze mu mitima yacu, umurikira ijambo ryayo, maze ukarabagirana mu byaremwe, ukarushaho gutangaza ko Uwiteka ari Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi. Mu mucyo wayo niho tubona umucyo. Mu mucyo wayo niho tubona iki? Umucyo. Hepfo, kugeza ubwo ibitekerezo n'umutima n'ubwenge bihinduka bigasa n'ishusho yo kwera kwayo. Ibitekerezo n'ubwenge bigahinduka bigatuma turushaho kubona kwera kw'iki? Kwera kw'Imana. Hepfo tugana aho dusoreza muri aka gatabo, ni ku ipaje yaho ya 64. Ni agatabo kitwa Tumenye Kwivura volume ya 3. Tugiye gusoma ku kagingo katwereka neza akamaro k'ikigori. Ngo akamaro k'iki? Akamaro kanini kari ku mpungure zacyo, zikuze cyangwa zumye. Ngo ni akamaro k'iki? Kanini k'ikigori. Akamaro kanini k'iki? Gashingiye kuki? Ku mpungure zacyo zigize gute? Cyangwa zigize gute? Zumye. Mujye mukurikira neza hepfo. Impungure mu Kinyarwanda ni intete, mu Kirundi ni punje, mu Giswahili nibyo. Impungure mu Kinyarwanda, intete mu Kirundi, intete mu Giswahili. Intete mu Kirundi nibyo. Punje ni mu Giswahili. Noneho mu Gifaransa ni grains. Hepfo, ibigori graine. Ibigori bifite isukari hagati ya 70 na 77. Ibigori bifite isukari. Hepfo, ibigori bifite isukari hagati ya 70 na 77. Sibyo? Ntacyo uraza kudusobanurira dusoje. Hepfo, bavuze impungure, ntago bavuze ikigori. Bavuze impungure. Wenda kuzuza gutoromatiza. Hepfo,
ubwo mwumvishe ko ikigori gikungahaye ku isukari kuva kuri kangahe 70 kugeza kuri kangahe ariko ubwo muracyumva ikigori muri kumva ukuntu gikungahaye imyubakire kuva kuri 7 kugeza ku 10 ubwo ni inyubaka mubiri hepfo bifite amavuta hagati ya 3 na 5 ku ijana n'imyunyu mwimerere cyane phosphore iyi niyo ishinzwe gutunganya imvubura grande yitwa thyroide. Thyroide murayiza ahantu iba iba hano mu Kamirongo niba hepfo ariko mwumve ko ikigori gifite inshingano mu gutunganya iki thyroide. Ibigori birinda amara bikayatunganya kandi ntibyangiriza ururenda rushashe mu mara. Muri kumva ikiza cy'ikigori bigira akamaro ku bantu baribwa mu mara, abana bakunda kumererwa nabi bamaze kurya, no ku bantu bahora barwaye indwara yo guhitwa. Ibigori birakenewe kuba byimbye thyroide. Ibigori birakenewe kuba byimbye iki thyroide. Ubwo iyo yabyimbye iba itangiye kuba iki kugwara umwengo, iba yatangiye kuba iki ubwo iyo yabyimbye igatangira kugaragara inyuma umwingo uba wagize ute uba waje hepfo. Abafite amaraso akennye no ku bantu bafite imirire ikennye, ubwo ni ibigori biri kuvugwa. Ndetse ibigori bitera kubyibuha, ibigori bitera kugira gute kubyibuha. Niyo mpamvu y'imyaka yeze mubona abagabo benshi bagize gute babyibushye. Ubwo ndagira ngo mwongere mugire ubu zabyibuha abagabo gusa, ababatekeye bagasigarara barabyibuha hepfo. Amavuta yabyo abereyeho kugabanura amavuta yandi yo mu maraso. Amavuta y'ibigori abereyeho kugabanura amavuta yandi ya hehe yo mu maraso. Ubwo ayo mu maraso aba ari meza kugira ngo amavuta menshi atadutera indwara. Ubwo ni ikibigori bimaze amavuta yabyo. Iyo ibigori bivanzwe n'ibindi binyampeke ukabirisha ibinyamiteja, uburiye ibyo kurya bifite intungamubiri zihagije. Iyo ibigori bifashe bikavangwa n'iki n'ibindi binyampeke. Ibigori bifashwe bikavangwa n'ibindi binyampeke ariko bikongera bikavangwamo ibiki ibinyamiteja. Ubwo abateka ngira ngo muba muri kubyumva neza. Iyo ibigori bivanze n'ibindi binyampeke ukabirisha ibinyamiteja, uburiye ibyo kurya bifite intungamubiri zihagije. Igikoma cy'ibigori ni cyiza ku mpinja zitari zatangira kurya. Igikoma cy'iki cy'ibigori ni cyiza ku mpinja zitari zatangira kugira gute kurya. Ubwo ni ukuva ku mezi angahe kugeza kuri angahe ku bagira impinja? Zitangira kurya ryari? Zitangira kurya ku mezi angahe? Ubwo igikoma cy'ibigori zatangira kukinywa ryari? Arya mbere yuko umwana arya abanza iki? Nese ni ryari bakimuha? Mu mezi 6. Ubwo hasi y'amezi 6 ntabwo umwana yanywa iki gikoma. Oya, ntabwo yakinywa. Ntabwo yakinywa. Kubera yuko banze mwumve. Mvuge. Kubera iki? Kubera yuko mu mezi 6 nta kindi umwana yemereye kurya kugaburirwa kitari amashereka.
ariko ubwo muri kubyumva mbere y'amezi 6 nta kindi umwana yemereye kuva umwana akivuka kugera ku mezi 6 uretse wagize ingorane zo kubura umubyeyi nta kindi kintu akwiriye kunywa uretse iki uretse amashereka. Nicyo gihe cy'amezi 6 atangira kurya ubwo wayahera ku gikoma iki gikoma cy'ibigori, ariko hakirindwa gushyirwamo ingano ntizemewe, ntabwo zemewe kuko nacyo bavuze ko ari igikoma cy'iki, igikoma cy'ibigori. Igikoma cy'ibigori ni cyiza ku mpinja zitaratangira kurya kuko birinda umwana kugomera mu mara akituma neza. Kirinda umwana kugomera mu mara maze akagira ate akituma neza. Ubwo mu mwanya wo kumuha amasusa mukajya mumuha igikoma cy'iki, kuko amasusa aragomorora naho igikoma nacyo kikarinda umwana kugira gute amasusa ni amaki. Niba mutayazi nyine ni ikibazo ariko hano hari abakecuru bazi ikintu bita isusa iryikojejeho uhita uryumva. Ni icyatsi wikozaho nawe ukumva gitandukanye n'ibindi byatsi nk'igisura, bigirana isano. Hepfo tugeze ku kagingo kitwa imisatsi y'ibigori kuko ndi kugana ku musozo. Yego, ibigori ntago bigarukiye ku mpeke gusa, ahubwo tugiye kureba n'akamaro k'imisatsi y'iki y'ibigori. Hano baravuze ngo nayo ifite akamaro kenshi. Ufashe imisatsi myinshi y'ibigori ukabiteka muri litiro 2 z'amazi mu minota 15, ukajya unywa ibirahure 2, kimwe mu gitondo ikindi ku manywa, ukabikora iminsi 5 ubudasiba. Ariko icyitonderwa, birabujijwe kuyanywa nimugoroba. Ayo mazi anyobwa iminsi ngahe, ibirahure bingahe, mu gitondo na ryari, nimugoroba ntibyemerewe kugira gute. Hepfo bivura iki? Ayo mazi ashobora kuvura izi ndwara zikurikira. Mubanze mumenye ko iyo misatsi y'ibigori ifite potassium na flavonoide. Ibyo byombi bitera kwihagarika neza. Igira potassium kandi izi potassium nazo ziri mu bintu bitera kugira gute kwihagarika neza. Nicyo gituma bikiza impyiko. Ngo bikiza iki? impyiko. Harimo n'ibyiswe alantoni itera impyiko kumererwa neza. Ubwo ni muri ya misatsi ntiziryane. Hepfo harimo n'ibyo bita tenine na storide. Ibyo na apazi yabyo, amazi yabyo ntacyo atwara impyiko kandi ntacyo atwara amaraso. Ku bantu babyimbagiranye umubiri cyangwa amaguru, ubwo muri kumva ya misatsi y'amazi cyavura. Ku bantu babyimbagiranye umubiri cyangwa iki, amaguru. Abarwaye indwara y'umutima, ubwo ni ya misatsi y'iki, ibigori. litiro zingahe mu gihe kingana iki, unywa kangahe, mu gitondo na saa sita. Hepfo abafite umunyu mwinshi mu byo kurya, ariko hano babyanditse nabi, ahubwo ubwo n'abafite umunyu mwinshi hehe, mu mubiri cyangwa mu maraso. Abana bihagarika ku buriri, abana bihagarika hehe, uburiri. mu busanzwe se ntibahihagarika. Hari ikintu wakora cyatuma umwana atihagarika ku buriri se? Ahubwo namwe muransetse. Usumbwira ute nyine ukuntu umwana utazi amakuru y'aho bihagarika, ni iki cyamubuza kwihagarika ku buriri? Ku basaza bananirwa kwihagarika, ubwo nabo bakwiriye guhabwa imisatsi y'iki. Ubwo iyo abantu bageze mu myaka y'izabukuru,
impyiko zabo ntiziba zigikora neza, bijya bigorana, nabo bakwiriye gukoresha iki? Iyi misatsi. Ku bantu baribwa mu mpyiko no mu muhogo, utubyimba two mu maraso, imyanda yo mu maraso iboneka ari uko umurwayi akize indwara ya gripe. Iyi misatsi ivura n'imyanda iboneka mu maraso iyo umuntu akize indwara y'iki? Ubwo byumvikane neza ko iyo umuntu yarwaye gripe hari imyanda ibiri kwinjira hehe? Mu maraso. Noneho umuntu yakiruka gripe, ya myanda cyangwa se ya myanda yasigaye mu maraso igakizwa nuko abantu bakoresheje iriya misatsi y'iki? Y'ibigori. Mujya muyikoresha kubera iki? Kubera ko muri bazima. Ariko mu gitondo na kumanywa murayikoresha. Abana ngo barengeje imyaka ingahe? Nimwe nayumvanye. Nagize ngo hari ahantu muri kubisoma. Bavuze ngo n'abana bihagarika hehe? Ndangije ndababaza ngo ni ryari umwana atemerewe kwihagarika hehe? Ariko byumvikane neza ko hari igihe umwana batemerewe kwihagarika hehe? Ubwo ni igihe cyaryari. Namwe murebe ubwo umwana afite imyaka 10 gusubira hejuru ariko akaba kihagarika hehe? Akwiriye guhabwa iki? 10 y'iki umwana wese maze kumenya ngo ndashaka kwituma badashobora kwihagarika kuri. Oya, byashoboka yuko n'umwana w'7 n'umwana w'8 n'uw'6 n'10 yakwihagarika hehe? Ariko hakoreshejwe iyi misatsi iki kibazo cyagira gute? Cyavaho. Umwana amaze kumenya kuvuga ntabwo yihagarika kuri. Ubwo impamvu babigaragaje nuko hari n'abamenya kuvuga ariko bakaba bakihagarika hehe? Birashoboka kuko nabyo ni uburwayi. Uyu ni umuti, ntabwo ari ikinyobwa. Ngaho tugana ku musozo, dusome Abakolosayi igice cyaho cya 3, igice cyaho cya 2. Ni igice cyaho cya 2 turasoma ku murongo wa 9 naho bavuze ngo nicyo gituma tudasiba kubasabira uhereye igihe twabyumviye, twifuza ko mwuzuzwa ubwenge bwose bw'umwuka no kumenya kose, ngo mumenye neza iby'Imana ishaka. Tugomba kwihatira kunguka ubwenge bwose no kumenya kose, ariko cyane tukagambirira kumenya iby'Imana igize ite. Mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu, mumunezeze muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Kandi mwere imbuto z'imirimo ingana iki? Yose kandi myiza. Ariko niturangiza twunguke ubumenyi kuki? Kukumenya Imana. Mureke dusabe Imana cyane kugira ngo itube bugufi, kandi duhe gusobanukirwa n'icyo marayika wundi adushakaho. Kandi twabonye neza ko marayika wundi icyo adushakaho mu ngingo y'ihame ryo kwerereza isabato, twabonye neza ko buri wese akwiriye iki? Ubugorozi, kuko ku ngingo y'isabato twanyuranyije n'iby'Imana ishaka kandi bitubabarira. Si byo se? Buri muntu wese amenye igihe isabato itangirirwa n'igihe itangirira n'igihe isorezwa, kandi amenye n'ibikwiriye gukoreshwa ku munsi w'isabato ko hadakwiriye kuba mwibye. Siko twasomye? Kandi tukamenya neza ko ku munsi w'isabato ari umunsi wo kwiga, ngo ni umunsi wo kugira gute? Tukongera tukiga n'ibyo tuziga ku munsi w'isabato ugize gute? Ukurikiyeho. Noneho turangije tubona ko kwirinda ku mukristo ni ihame, kuko ubutumwa bwa marayika wa 3 bumeze nk'uko ukuboko n'umubiri bigize gute? Nta watwara ubutumwa bwa marayika wa 3 adafite kwirinda n'amagara mazima ngo azabone ubugingo buhoraho. Mureke tubisabirane kuri aya manywa mu izina rya Yesu. Shida iorira
nzanezererwa aho abagenzi batumuruwo icyamama baba none nkaguruka nigirayo nzibanira nawe mwami mutima wanjye reka kuganya dore igihe Mana yangeneye nicyo cyiza njye nkomeza niringira Yezu bwiza mamagara